Abantu bakunze Imana mbere yo guhamagarwa. Urugero, iyo tugiye kureba Aburahamu, uburyo Uwiteka yamutoranyije, yari umunyakuri wubaha Imana n'igihe atari ayizi cyangwa se ngo amenye byose kuri yo. Yaravugaga ati: "Birashoboka ko hari umuntu ugenga ibi bintu, hari umuntu ugenga ibiriho byanga bikunda," ngo kuko se yacuruzaga ibigirwamana. Ariko Aburahamu yabireba akabona ni ibintu babaza mu giti, hanyuma bakabyanika, bakabyanura, bakabisiga, ntibishobora kugira icyo bimara. Akavuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari byo byaturemye, ntabwo ari byo bitumye tubaho, ntabwo ari byo bitumye isi ibaho." Imana ibona ko uyu muntu afite izindi ndangagaciro.